ibihe byiza kuri wowe dukomeje kubana gatanu kuri gatanu. Ndakwifuriza amahoro n'umugisha mu byirimo byose bitandukanye. Ndakubwira ngo gubwa neza, nimba bitanameze neza humura bizagenda neza. Ndabizi uko iyi si imeze, tuba dufite ibibazo byinshi bitandukanye, yaba njye yaba wowe, gusa usabe bizagende neza kandi bikemuke mu mahoro. Nibyo nakwifuriza ndetse nanjye mbyifuriza. Twagarutse muri wa mwanya tugusobanuramo amazina, tukubwira ngo bana natwe kandi ukore subscribe ubashe gusangiza abandi iki kiganiro, tubashe gutera imbere kandi uzajya ubana mu bambere bazajya babona ibi biganiro. Reka tugaruke ku mukunzi wacu wadusabye izina Elisphane. Njye mugiye kubana muri iki kiganiro nitwa Mucuti Jacques Nsashe Papa Buzima. Elisphane ni izina riri mu mazina adakunzwe kumenyekana cyane, ashobora kuba yihariye. Rimwe na rimwe hari igihe abantu barisoma cyangwa barihamagara ukumva uko barihamagaye siko. Natwe wowe wari dusabye utwihanganira nimba turihamagaye uko batarihamagaye cyangwa nimba turisomye uko batarisoma. Utwungure ibitekerezo, usanyira izina nuko umenya ko ariwe dusobanuriye izina kandi ukumva n'ubusobanuro tuguhaye. Twakomeje gushakisha dukoresheje ubucukumbuzi buhambaye ndetse n'ubusobanuro buhambaye, tugenda duhuza tuza gusanga iri zina riri mu mazina yihariye kandi adakunzwe kumenyekana ahantu henshi hatandukanye. Riri mu mazina akunzwe kandi atangajwe kandi ari mu ndimi zitazwi cyane. Elisphane ni izina rihabwa umwana w'umuhungu cyangwa w'umukobwa, rikomoka mu rurimi rwicyizuru, rikaba risobanura indogobe yinkazi. Elisphane ni umuntu utuje uvuga amagambo make, wihariye utapfa kumenya ibye. Akunda kubaho neza kandi mu buzima bwiza utangaje kandi biri ku cyiciro cyo hejuru. Yigiramo inzozi zo gutera imbere, akazagera heza ndetse akabaho mu buzima bwiza butandukanye. Ni umuntu wihariye ukunda ibyiza, uzi kubana n'abandi kandi uba wumva yakunganira buri wese mu byo arimo. Kumwunguka nk'inshuti ni iby'agaciro kuko akunda gukururira inshuti ze kurusha uko yakwikururira yishije. Ni umuntu uvuga amagambo make kandi utuje, ubwira ikintu akacyumva, uzi gushakashaka kandi uzi kubana n'abandi abigiraho ibintu bitandukanye byamugeza mu buzima bwiza cyangwa bikamubyarira umusaruro. Ni umuntu uzi kwimenyekanisha mu bandi, uzi kubana na buri wese ucisha make, wihariye mu buzima barimo kandi uzi gukora cyane. Elisphane ni umunyakuri, ntabwo akunda ibintu by'amatiku, arisanzura, abayumva yasabana na buri wese kandi abayumva. Ibintu by'amatiku ntacyo bimaze. Ni umuntu wunga abantu kandi uzi guhuza abantu ndetse ababazwa cyane no kubona hari amakimbirane ari hagati y'abantu n'abandi, kuko abayumva yaba umunyamahoro ndetse akayabiba no mu bandi, akagira umusaruro atanga muri rubanda ndetse no mu bari impande ye ba hafi. Elisphane ni umuntu wihariye kandi uzi icyo abashaka mu rukundo, arakunda kandi ahitamo neza, agira ingeso yo kujya mu bantu batandukanye mu rukundo, uretse ko bidakunze kubaho iyo afite umuntu umukunda by'ukuri kandi wamuhaye umutima abona ari umwizerwa kuri we. Ni umuntu ukunda hakomoka, wihariye, uzi kurwanira ishyaka be kandi agatera imbere akaba yumva ntacyo yaba afite ngo akikwimiwe, buri byose aba yumva mugomba kubisangira. Elisphane ni umuntu ukunda ubuzima buri mu rwego rwo hejuru, uzi kubaho neza mu buzima yifuza kandi bo wumva yabaho mu buzima buri mu cyiciro cye. Mu by'ukuri ni umuntu uzi ubuzima kandi wihariye, ukururira abandi kujya mu byiza bitandukanye. Ubuzima bw'isi ntabwo butindaho cyane, kuko abafata nk'aho hari umuhamagaro aba yarahamagariwe ku isi abagomba kusohoza. Bana natwe kandi ukomeze gusangiza iki kiganiro tugusobanuramo amazina, tukurarikira kugikurikira ikiganiro Insashe Talent Show tuzajya tubagezaho impano zitandukanye z'abantu batandukanye tuzajya tuba turi kumwe muri iki kiganiro. Kora subscribe kugira ngo ube mu bambere bazajya babona ibi biganiro bitandukanye, tukubwira ngo ikiganiro Ubusobanuro bw'Amazina nakagaruka n'ibindi byose bitandukanye. Nitwa Mucuti Jacques Insashe Papa Buzima, ndabakunda cyane, ciao ciao, naho utaha.